What the fuck, nigga? Mwana kanza kumuma mujinga mwana. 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 V, chill, nigga. Inambara, para kakaji. V, fusha bana heza gabanya mahani. Shumi, uruhamu gwana. Fusha. Gabanya washinya wala. Chin, kangu hugi remu kubgaba homeboys banji. Usa wicara ubizi yuko anytime wabona ngukuyeho umushishito wa kindi koko bakobwa bako mumwambira ko nzizi ikiko ngo uzize iki uzize ubono bwawe sha giruti ubujuta juice bwe bana rima ndabasabye mutuze tuganire mureke ubwo busarigomo kuko si ubwi Rwanda pe amasarigomo nayo kwa soniga yanjye byifusha abantu kuko ngina kwokesheje na kera yuko nakunda kudiringa n'abantu b'amadage rero nge nchaka mudiringe wait now kuko bitabaye ibyo ndahita ngenda bunyanga bro kandi sinzanaga cumi yanjye ariko urabizi ko iyi university ari ibitero bye nawe usakama nayo zitaba niga yanjye ariko wamuga niwo uvoyaza boy ndambi ugura nikariga ino mihanda noneho nta bindi bistaff mfite byo guhereza muniga nasubwo nkurike we heza twumva ibyo kama nayo dutumirije niga yanjye cumi yanjye wa turasira staff dutumirijeho bitarenze iminota ibiri rero mwa bavandimwe nabonye nyuma yo kubushize mwatashyimo babaye kubera yuko umukobwa wamwaje gusaba atari mwahawe natekereje nk'umuntu w'umugabo nkiye kwigaya sanga ngomba kubasaba imbabazi cyane ko nta n'uruhare nabigizemo yakuzisaba inka nyabugogo akuze bi wajye upfusha VIP wajye ugiye discipline ukubaha n'abantu bakuru uyu bikwere data buku ahubwo arata mwana ngaho nawe komeza uvuga sha yewe narimo wanyo nchimo nyine bana banje abana ni abasushumi yanjye aha ntacyo reka tubireke nyine icyo navugaga ubwa mbere munza kunsa mu mugeni nabonaga muri nyangamugayo asa ku ntego yego rwose icyo gihe nkibabona narabitegereje mbona muzambera bakwebeza usigaranye amasegonda 5 yo kuvuga ibyo ushaka yego rwose muribuka kubushize muzano mwatsagaye ndi kumwe n'undi musaza na madam wanjye turi gusangira kandi akeka ibyo bintu namwe mubyibuka yo usigaranye isegonda rimwe warizembe yego rwose reka ndyubahirize hanyuma muribuka yuko icyo gihe nise mumagara umukobwa wanjye akabasuhuza ntago mubyibuka tujye abasuhuje namwe muhita mumusuhuza ntago mubyibuka tugenda byibuka yuko mwese mutsa mu mugeni kandi ndi kumwe n'undi mugabo urambaye agashati k'umweru iburyo bwanjye kandi ibyo ndakeka mu byibuka icyo gihe rero muribuka yuko nahise mabwira ngo ntabwo umukobwa wanjye napfa kumuhereza ibiki ibirara ako koma aba ni abakwe wamaye cyangwa ni abarwayi wamaye ngo ujye mbavu uzabanze wivure kuko urundwaye bukeniga ubwo reka nkubaze idemu urari dukaraga cyangwa urakomeza kubwigira urasubiza ukoresheje amagambo abiri yonyine kwemeza cyangwa guhakana true or false what kazi ni gazari za kera kazi biye ukeretse abana bakiri birashe se nigo urayirashe no kwiyushije bakintu shut up niwe ndi kubaza ngiye kukubaza inshuro ya nyuma niba bita mu gifaransa ngo bonne chance Ide muri ari cyangwa wapi? Aho hari. Izi ni liste zipango twakaba twara America. Ariko kwa rumwe nyaso twataje kureba ino bitch ino muniga. Eh twishyura fafu basenyine. Ihi gute maravuga sino kushi bara ngo live police yamfatanye zijyamwe 500. Dekira ngo munarebe na hanga. Reba hano ari nda veni fitaz visa zazo mu rukwara. Zitari kirikwa kwa December gisa. Murava hano mutwishye time yacu. Noro cyo cyo muravuga izo bitch zawo. Nuko utavuga cyacara cyo kiministre gye cyari cyaje kundeba. Ose wese paritse hanze. Wa gisaza. Yo bitch yawe tuyiguma. Uratwishyura. Kehe. Namu duhesa uratwishyura. Impapuro gese. Utishyura na time yacu mva. Ke turuva mu rusenge tumumuhereze. Umuhereze liste. Miliyoni 300 twara gusigiye miliyoni 100 wowe. Yewe, naba beshi. Sinabona icyo mbishyo. Ibyo ni bitureba ni gayanze. Ukigande babivuga neza ngo okuchintulu ni la kutuheza. Aha, ahubwo kubwa igihombo waduteje. Tukaba twaraza ganga tudacuruza boro zacu. Ukagerekaho no kuba utunengeje iryo ridembo.
uradupesa byose none reka mabwiza ukuri umukobwa wanjye ibyo frigo umuturanye polisi ramutwara amukatira igifungo cy'imyaka ine kandi bwari buke muri buze kumutwara mpitamo kubapfunyikira n'ubundi narenzi ko muri bubimenye kuko nta kundi kuntu nari kubigenza ariko nari kwisobanura nyine niko yanjye kumva warushakanye na sister wa mashomamba cyaze ndumva bari bahuye bahwana igisambo ku kindi gisambo ubwo se bari kuzabyarikira birumvikana n'umuzungu zayo zibaho rero hanyuma waraduye ibicwa byacu cyangwa tukurye gusombe twagusepfuye hoya ahubwo nibwumba ati twana mwanitse okay akuye ngo bigende gutyo mwaretse se nkabazana umwe muri bakuru cyangwa bari umunabe mwamwanga mukazategereza icyo gisambo igihe bazagifungurira mukagitwara oya nawe ubuguma iki gisuma cyawe kizakurushye ahubwo dushonesha uwundi akosije wowe wasize eh niba umutoyeri mu mpango kubera kurasa boro ubwo urumva umukuru atazajya areba fone mu mbozi kividu nawe gabanye igikabyo ahubwo nibagire fast abazana ututunyogwe duhitemo kamwe ubundi tubunde okay niba mwabyemeye ntacyo reka mbahamagare baze shani shani vaya hano Iri byo nibandi toka kure wa mukinga wa tuve mbere. Ndaga cyane ndaga swinginge. Ndino no tugize ndeki. Na, uskuri no demo ryonyine no kurireba ryaza nkura ku kibaba. Ekana na kamana ite ntigiye kane cyanzwe sha. Ahubwo dushonesha indi shuri niga. Cyakoze kuba umwana wanjye no kurigwisha. Murekeraho mureke nzana undi gusa agira isoni kandi aranitunda. Niba mwamushimye wenda mugire gutya. Cyangwa se mwamugaye umugire gutya ariko ntimuze kumubwira nani Sandrine Sandrine we vaya hano uyu mwamushimye gabanyira ntago ubona kiri nana rufu ngiye ngo bwa gitarama wowe niga yangi rero urabona ko inana zawe zose ari ubufu isigaye hano kudukaraga ibicwa byacu ubundi tukajya kubahigira handi kira cyane gifite icyo bitaye moyo va kuri wese wowe umva umukobwa yatunanye n'ukuri kw'Imana habaye iki se kandi umva ibintu byose yabimenaguye ari kumwe n'amatabi ngo iki ahubwo umugore ni uwa kintu niga yanjye ahubwo dushite uri icyo cyororo shumi fakunze n'icyo cyoye cyanjye wenda banansekerera imwe nashireka hiza Urebose eh form sogoto no wambe iki muniri wihaniyemo turacitse rekereka nibwanane ntago mwamujyana ubuntu boshye ko namureze ubwo wenda twebwe twaruruga pfusha homi twicikire bana hoya rwose nibishoboka nimba mutamukwa ni mumusige mugende urashaka inkwano g yego nyine nk'umuntu wareze umukobwa ngira mukuru tabe kandi ryo murereshesheje rekereka mushaka ikindi kintu mu mukwa rekereka umukobwa ngira ngara urusenda okay none urabyanze ubuze byose uri mukire chaka kutigana nibinyoni mukire rekereka mwasaba uko mwaje gutyo eh reka noneho mufate gutyo sha niga yacu tuza abantu turekere icyana turambe guhora baka gapangu kawo nizere ko wumvisha neza kuko none nkurikirana na guhoma kwarasha n'umuntu uko imyuno mujya wakurenze gereza maze ndaye ko mutazakomeza kubimbwa niyo nagwa muri so niyo life yaba fo niyo nakubitwa ntakabuza kushizimena do niyi kangu yanyanga izi kushini zikama Yana jenda nindi kaza wenda babi sikana Nawe kwisi dusaba So, nawe turamya Naka gatara gusatwe nawe turamya Asa koko muna mujanya Na akundi mani zaabu bachi Shani gazanje rero mwana mureke dupongeze kuko ngumva nani mwinda n'uko byakaga. Wala ubu meeting bwa yabonaga uyu muntu kene gupongeza kirikare kabisa. Nase turajya mu tudaporeje. Inyumvu no demu ndagace.
ugende ubikoze wari manzu poze ubundi ubone kugarukana cyane aho tujye wacimba gupongeza akwa vi atwe rero tujye gupongeza wala tujyendere wala nase namwe murara hano akimvumoni yacu dupongereza aho dushaka rero turapongeza aho ngaho natwe rero ubana twahisemo kwipongereza aho ngaho ba okay niba barara hano twe twigire kuryama hari akuzuko nibutse ko manino chamber yiba mu manyo ka network reka natwe twipongereze hano afuse mwe bwo dushaka kuryama niyo nawe ushaka kuryama ariko babe uje yuko kidema riri ry'umuryango wa njye na vie tugomba gupongeza hano okay natwe rero reka tujye kuryamira hari hano none uvuyeza natwe reka tukatire mana ka network tujye gupongeza hari aho natwe gahunda na hahi mwana ni hariya mwana nkozi uri gupongeza uri muri wa ngo rekote kurara rwa gupfumbata se nanyima ngo nze mpfumbate eh nari biri kwaza naho gapfumbata akintu apfumbata nde eh uramo bebe uje yuko kidema riri ryo muryango ari nareke tujatire bana bayigire ngombe mvuze wavie nurangiza gupfumbata inana nanjye mbwire nze nipfumbatire bana Iyi ni lista y'amajya tose nakabaye narapfumye turi kunywa muri ganje. Ariko kureko twateye mwanya kuri rino rizembe, ntitwagiye kubikora. Aya gagomba kuba twishyura. Utavuga izi kusha zirano zijya muri 500. Izi ngizi polisi yamfatanye nakabaye nange narazicuruje. Reka reka muntu arebe nahanga. Reba zino bitch veni zana ni kwambuka mu forode kubera uno musaza w'umukinga. Reba izi ndazo zose zose ziracyari mu rugo. Ntabwo uri butwikira mwanya wacu. Iyi ni lista y'impangu twakabaye twaramenye. Ariko kuri mwanya twatwaje kureba he. Waje. Action. Iyi ni lista y'ipangu twakabaye twaramenye ariko kubera ko twataye mwanya twaje kureba zino ngagari zigomba kuba dusubiza papa basenyeri. Iyi ni ufata ibintu navuga isi kushije zigera muri 500 polisi zamfatanye. He? Munere bihano. Reba nanjye hano ni bitches zirenga veni zijya kwambuka mu forode none ziracyari mu rugo bizaza. Wari zembe waratwije. Ntabwo ku isi duhamya. Nawe turamye kwitwaye. Nkomeze. Ntabwo ku isi turamya. So ntawe duhava me na kagatara nabwo ye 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 ntawe kwise turamya so ntawe duhava me na kagatara bisimo kwise na kagatara